Nyamara tumenya agakiza, tumenya uwo tubwira. Bakoze inama, Imana iramanuka ivugana nabo, iravuga ngo: "Uko mureba iyo maraya niko nanjye mbabona." Uti: "Mwihanganire iyo maraya mbihanganire, cyangwa muyisende nanjye mbirukane." Anga no kumumenya yinangiye. Imana iravuga ngo: "Ndahera ku kunangira kwawe nanjye nkunangire, kugeza ubwo numenya n'ubundi utazanyemera, ahubwo nkwihesherezeho icyubahiro." Ugasanga umuntu akunda kwambara imyenda imwambika ubusa. Waba se ko wambaye aka kantu se? Ngo: "Niko nkunda." Ijwi ry'umukanguzi. Yesu ashimwe. Reka twongere dukomere Imana amashyi kubw'umushumba wacu. Mwakongera mukicara. Yesu abahe umugisha. Reka twongere dusome ijambo ry'Imana, ubutumwa bwa Yesu Kirisito bwanditswe na Yohana. Turaza gusoma igice cyaho cya mbere, umurongo wa 4, hanyuma tuze gusimbuka dusome n'umurongo waho wa 16. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kirisito bwanditswe na Yohana mu gice cyaho cya mbere, umurongo wa 4, tuze gusoza n'uwa 16. Haravuze ngo: "Muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu." Amen. 16 aravuze ngo: "Kandi bimwuzuye akaba ari byo twahaweho twese, ni ubuntu bukurikira ubundi." Amen. Akire neza aya magambo y'Imana. Abantu tutaziranye tubonanye ari ubwa mbere, nitwa Anicet Niyomugabo, ndi umukristo, ndi umupapa, mfite madamu n'abana. Twongeye kugira umugisha wo kugera muri rino teraniro, Imana ibishimirwe. By'umwihariko twongeye gushimira abantu twabanye ku mugoroba, mwongeye kuza ngo dusangire ibya Kristo, ariko kandi dushimiye n'ubuyobozi bw'itorero bwakomeje kutugirira icyizere ngo tuganire namwe, kandi umutima wacu rwose uranyuzwe kubw'umurariko w'Imana. Twaraye tuganire ku ijambo ry'Imana, tuvuga ku mucyo, ku mugani nk'uko muri kubivuga, tuvuga no ku kagarurarumuri. Ariko kandi ndagira ngo nonaha umucyo tuze gusa n'abawifashisha nyuma uko umwuka tuyobora, ariko nonaha tuvuge ku gakiza. Kuki agakiza? Ubusanzwe iyo turi kuvuga agakiza haba harimo amagambo mu buryo butatu. Agakiza birumvikana ko hari ugukira cyangwa se umukiza, kandi nta muntu ukira nanone atarwaye. Ntabwo tumenyeranye cyane, ariko abantu tumenyeranye ndabizi hari n'abari kudukurikira kuri channel. Nkunda kubwira abantu nitonze tukaganira twumvikana. Narabibonye abantu ba hano murafashwa cyane ku buryo mushobora no gufashwa mukansiga. Rero nshaka kuvuga nitonze kugira ngo tuganire tubyumve kimwe. Bibiliya iravuze ngo muri we harimo umucyo, harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Iyo tuvuga ubugingo ni ijambo risa naho riba rizimije, ariko ni ubuzima bw'Imana butuye mu muntu w'umubiri. Ndabisubiramo, aba bana muze kubaba hafi, aba bana mubabe hafi. Iyo tuvuga ubugingo ni ubuzima bw'Imana butuye mu muntu wambaye umubiri. Bibiliya iyo ivuga ubugingo bw'inyamaswa ibivuga amaraso yayo, n'iyo ivuga ubugingo bwacu ibivuga amaraso, ariko kandi bisobanuka neza bitewe n'uko amaraso y'abizera yivanze cyangwa se yamaze kuvangwa n'amaraso ya Kristo Yesu. Kuko iyo twemeye Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwacu, Bibiliya iravuga ngo tuba tubaye ibyaremwe bishya. Ntabwo ari ukwemera Yesu gusa, ko nasomye inkuru y'abantu bemeye Yesu ariko ntibamwizera, bibata mu rujijo ruteye ubwoba, ku buryo byatumye umunsi w'umuzuko bajya kumushakira kumva kuko batamwizeye. Hari itsinda ry'abagore babanaga na Yesu, ni abagore bane bitiranwaga. Harimo Mariya mushiki wa Lazaro, hakabamo Mariya nyina wa Yesu, hakabamo Mariya Magadarena, hakabamo na Mariya nyina wa Mariko. Aba bagore bakunze kubana na Yesu. Mariya Magadarena we akizwa na Kirisito abadayimoni 7, niko Bibiliya ivuga. Amukijije abadayimoni 7. Mariya Magadarena akunda Yesu urukundo rwinshi, ariko amaze kumukunda anamenya ko muri Kirisito harimo imbaraga zo gukiza, ariko ntiyizera ko Yesu azazuka. Bituma umunsi Yesu yapfuye bifata amapfubyi nk'abapfushije, baravuga ngo umukiza arapfuye, apfuye ataturwaniririye, apfuye ataduhaye umurage, apfuye atatwimitse. Muribuka ko abigishwa bo banigabuyemo ibice, bamwe baravuga ati tuzayobora muri leta ya Kirisito, iyi leta ntiyari kuba inoroshye. Yohana arigabanya aravuga ati intwaro hafi aho. Plito Petero aravuga ngo intwaro hafi aho, nshobora kuba umugaba w'ingabo. Yuda afata minisiteri y'ubutegetsi n'imari. Abagabo baragenda barabyigabanya. Nababwiye umugore wagiye no gusabira Yesu imyanya, gusabira abahungu b'imyanya, ntabwo tuguzima ingoma, uzareka umwe ajya iburyo undi ajya ibumoso. Bari kumureba bakabona yaje kwima ubwami inaha. Ageze i Garizimu amaze kubwiriza umugore twaraye tuvuzeho, amaze kumubwiriza abantu bumva ibyifuzo byose bari bafite kuri Yesu birarangiye. Barangwa se none se ko ibintu byose ubimaze, ubwo nta n'impamvu yo kuba turi kumwe rero, none se nidusenga tujye tuvuga gute? Bari bagize urujijo rw'uko ibyo bakavuze byose yabivugiye. Mwabwe uti icya mbere muzahirwa ubwo bazabanga bakabarenganya, muzibuke ko nanjye ariko nagiriwe. Abagabo bumva ko nta nzika, nta majido, nta ngumi, nta bintu byo kurwana, hatuba abantu twari kuzitura, ubu abikuyeho. None se ikindi cya kabiri se, ikindi aravuga ngo hahirwa abagwaneza kuko aribo bazahabwa isi. Aya magambo yayavugiye ku musozi w'i Gerizimu, bamutega amatwi. Arangije aravuga ati ikindi se, aravuga ngo hahirwa abakiranura kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Arangije aravuga ati ni ukuri bazabanga, bazabarenganya, uko nagiriwe namwe niko bazabagirira. Abagabo bumva nta bintu byo guhora n'imbaraga zirimo. Ndagira ngo tuganire ku gakiza. Bumva nta bintu byo guhora n'imbaraga zindi z'umuntu zirimo, baravuga ati noneho rero ibyo twakagusabye urabimaze, ubimazeho, tubwire rero nidusenga tujye tuvuga duti. Aravuga ngo mujye muvuga ngo Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze. Juste ubwo isengesho rirarangiye. Ku isengesho Kristo yigishije ririmo ibyiciro bitatu. Data wa twese uri mu ijuru ni uguhamya, sibyo? Izina ryawe ryubahwe ni ukuramenya, ubwami bwawe buze ni ugusaba. Noneho babyumvishe batyo barategereza. Aravuga ati kandi mujye muvuga ngo duhe ibyo kurya by'uyu munsi. Bumva nta by'ejo, bumva nta by'ejo, bamutega amatwi. Abagabo baramutumbira, agerekaho ijambo nkunda. Aravuga ngo mujye musenga, turi ku ijambo rivuga agakiza, ndumva nshaka kuhatinda simparenga. Aravuga ngo mujye musenga muvuge ngo uduharire imyenda yacu. Impamvu ashyizemo ako kantu ko kubabwira ngo mujye mwibuka kubwira Imana ngo uduharire imyenda yacu, ni uko tuyigira. Ariko agobekamo icyitonderwa, aravuga ngo nk'uko natwe. Namwe mwararisomye, uduharire imyenda yacu nk'uko natwe twayihariye abandi abayiducumuyeho. Bisobanuye ko Imana itubabarira inshuro zingana n'izo tubabarira abandi. Murarakaye. Uduharire imyenda yacu nk'uko natwe tuyiharira abaducumuyeho. Abisirayeli bagiraga amategeko y'iminsi itatu mikuru yaberaga i Yerusalemu: Pantekote, umunsi bita Pasika, n'umunsi bita Suka baryamo imitsima idasembuye, bawitaga umunsi w'ingando, bizihiza gutaha urusengero rwa Yerusalemu, ushushanya umunsi tuzamburwa umubiri twambaye kudapfa iteka ryose, ariyo sabato ya nyuma Imana yatubikiye. Iyo bajyaga muri iyi minsi i Yerusalemu, umukecuru urwaye baramuhekaga mu ngobyi, bakamubwira ngo: "Tugende ujye imbere y'Umukiza." Umupfakazi yabaga afite amatsiko akomeye yo kugera imbere y'intebe ya Mesiya, ko yari iri mu rusengero. Habaga intebe eshatu: iya Dawidi, bageraga imbere bakavuga ngo: "Uwiteka akomeje ubwami bwe n'isezerano mu muryango wa Dawidi." Ibyo bikabaha ihumure. Bakagera ku ntebe y'imanza, bakavuga ngo: "Niwe mucamanza utabera." Bakagera no ku ntebe ya Mesiya, bakavuga ngo: "Emanuweli, Emanuweli," bisobanuye ngo Imana yiboneye ubuturo muri twe. None iyo babaga bareba iyi ntebe ya Mesiya mu rusengero, baravugaga ngo: "Ubwo dufite icyicaro cy'umwami, umwami nawe azaza tubane." Noneho Abisiraheli bari bafite itegeko rivuga ngo nta muntu n'umwe ujya i Yerusalemu afitanye n'undi kibazo. Uwo bafite idene yarabanzaga agasura umuntu umugira idene, byananiye kwishyura akamuharira imyenda. Cyangwa ati: "Tugiye i Yerusalemu ku munsi wejejwe, kandi ijambo niko rivuga, na Yesaya niko yabihanuye ngo mubanze mubohore abantu ingoyi z'urubanza." Noneho akamunyura, akabanza akamuti: "Ndakubabariye." Ubundi ikintu cyitwa agakiza ni ukwitanga wowe ubwawe. Sinzi niba iki Kinyarwanda cyari cyasobanuka kuri buri muntu wese. Nababwiye ngo nshaka kuvuga nitonze. Ijambo kubabarira, kubabarira murabyumva, ni ukuvuga ngo ni umuntu ukubabaje, mu nyumve, ariko ukaba udashaka ko ababazwa n'uko akubabaje, wowe ukemera kubabazwa kubera ukamubabarira. Mukurikirane icyo Kinyarwanda. Urakoze cyane. Nka Stefano bamutera amabuye, yaravuze ngo: "Aba nabo bababarire." Umva icyitwa kubabarira: ukababarira mu mwanya w'abandi, ukababara mu mwanya w'abandi. Ntabwo ubu buzima ntabwo ari ubugoryi, ni imibereho yo kwizera Kirisito. Kuko umuntu ubabarira, mwebwe ntimugire imbabazi mwatanga, ntazo mufite. Ukora ku zo wahawe na Yesu, kuko ziragwiriye rwose. Uyora kuri zimwe Yesu yaguhaye, ukaziha abandi. Kandi icyiza cy'imbabazi twahawe na Kirisito, ariko gakiza, twazihawe tutazisabye, nawe zihe n'abatazisabye. Imbabazi z'Umukiza zamuzanye ku no natabitswe n'ibyaha angura amara nari naratabitswe. Uyu muntu yarinjiye, uyu muntu waririmbye iyi ndirimbo, ibyaha byari byaranyishe biranantabika, ariko ngo angura amaraso ye. Ndagira ngo tuganire ku gakiza. Ubundi abantu benshi bazi ngo Yesu yadukijije ibyaha. Njye sinemerana n'abo bantu. Yadukijije urupfu rw'iteka, aratuzura tugira abazima. Kuba muzima muri Kristo ni uguhabwa ubugingo. Ahubwo ubugingo bugira ubuzima, bugira imibereho yitwa imbaraga z'agakiza zitsinda ibyaha. Ntabwo Yesu yadukijije ibyaha kuko uracyabigira. Yadukijije urupfu rw'iteka, atugira abazima, aduha ubugingo, abuduhana n'imbaraga zo gutsinda ibyaha. Niyo mpamvu icyaha utatsinze kirongera kikaba icyawe, nawe ukaba nyiracyo. Ubu hari abantu ibyaha byigaruriye, kandi abakirisito turi abana beza, siritu noneho Abanyarwanda, byongeye mu ntara y'Iburasirazuba. Byongeye mu ntara y'Iburasirazuba havuka abantu benshi bavuga Imana ariko badakora ibyayo. Murarakaze mu ntware, ntabwo munkubita. Ndabarahita havuka abantu benshi bavuga Imana, ariko gukora iby'Imana n'imbuto z'Imana bikagorana. Ndabinginze, niba wumva waritabye umuhamagaro muri iki giterane, ukaba ushaka kumva ijambo ry'Imana, gerekaho no kuryumvira, kuko kuryumva tujya dukunda kubwira abantu ngo twagize ibihe byiza. Nibyo kandi koko twagize ibihe byiza. Muri iki giterane ntiharimo ibihe byiza? Ni ukuri harimo ibihe byiza. Wagera ku muntu utaje ukamubwira ngo wahombye, ni ukuri ntaba yahombye nk'umuntu waje agacyura ubusa. Ariko uzi umuntu uza akumva ntiyumvire, ahomba kabiri. Naba n'uwasibye afite ibyo yagiyemo, yagiye no ku isoko arahaha, hari ibyo yikoreye. Ariko noneho kuza ntugire icyo utahana mbere y'Imana, ntawe uhaza. Niko abaririmbyi bavuze ngo atahe uko yaje. Iyo utahakuye umugisha uhakura umufu. Ubwo waje rero hafata icyo ushaka, kuko nudafata icyo ushaka ikigushaka kiraguhitamo. Amahitamo yawe ni amahitamo rwose mu nzu y'Imana. Agakiza twahawe ni ubuzima bw'ubumana bwemeye kwambara ubuzima bw'umuntu. Iyi Mana hari umugabo wanyigishije misiyoloji yajyaga akunda kumbwira ngo Imana yatanze imbabazi irarengera. Imana yatanze imbabazi ku rwego isiga. Bibiliya iravuga ngo yabonye ko kwitwa Imana atari ikintu cyo kugundirwa, ngo yemera gusiga ubwiza, icyubahiro, ubumana n'ubutware, arangije aza mu isi yambara kamero k'umugaragu nawe w'imbata. Iyo tuvuga imbata mwebwe ntimuzizi, ntabwo imbata muzizi, imbata ntimuzizi. Mu Barabu bazita kadama. Kadama ni nko kuvuga umuntu waguzwe. Muri mwebwe ninde wari wahondesha inyundo umusumari akayigirira impuhwe kuri kubabara? Niko n'imbata zikoreshwa. Yava mu rugo ijya hese. Umunsi umwe wonyine niwo watumaga imbata ziruhuka, umunsi wa Pentekote. Iyo wasohoraga, uwari ufite imbata yabaga ategetswe kuyirekura ikagenda, ikajya i Yerusalemu, bahagera bakavuga ngo ni wowe Mana y'imbabambe n'imbabazi. Ariko kandi imbata yabonaga ubuzima bw'iwabo butarahinduka, yasubiraga mu rugo rw'uwayihatse, yarangiza ikamubwira ngo noneho ngura burundu twibanire, sinzasubira kuruhuka muri Pentekote. Bagahita bamuteraho iherena, bivuze ngo ntazabazwe umusoro, ntiyagire umuntu uzagira ikintu amufasha, byose birabazwa shebuja. None imbata bari abantu bacuruzwa nk'uko mucuruza uduhene. Ariko kandi atari ibyo gusa, namwe nimutekereze Abisiraheli bari muri Egiputa, Farawo yarabababaje ararengera, aravuga ngo aba bantu kubababaza ntibihagije, bari gukwira bakanagwira, aho kugira ngo babyare abana b'abahungu bazaba abami, reka aba bana b'abahungu bajye babica, kandi nibapfa ntibabashyingure, babajugunye mu mugezi, kugira ngo ba nyina w'abana bapfuye batazajya bajya kumva bakaharirira, ahubwo imigezi igitembana utwana twabo ntibazajye kuririra kumva batazagira urugomo. Ugapfusha bakaniga umwana, uri umubyeyi wabyaye uwo munsi, bakubaze baniza umwana ureba umuborogo ufite, bakakohereza gukata amatafari. Bakakohereza gukata amatafari, akakutikata urwondo wuzuza umubare w'amatafari, kugeza ubwo Abisiraheli kurira byarabananiye. Bibiliya iravuga ngo baraniha. Siko mwasomye? Kurira, kuboroga, gutaka byara. Imana irabireba irabyitegereza. Aka kariveri cipu kubwira Mose ngo bacyure bajye i Kanani. Bagiye i Kanani, ntabwo mfite umwanya wo kubabwira amakuba bahuriye nayo muri Isiraheli, ariko bagiye i Kanani barwana intambara ko kuva bava muri Egiputa ntibarekeye kurwana. Muzasome, bararwanye n'uyu munsi baracyari mu bunyage, n'uyu munsi baracyarwana. Rero Imana ibona ko isezerano ry'agakiza Ntirizaduha Kanani nk'ubutaka muri Isiraheli, rizaduha Kanani nka gakondo mu ijuru. Imana iravuga ngo ubwo nshaka kubazana mu ijuru, ntabwo nabacunguza uwo mu isi yapfa akibagirana. Imana iravuga ngo nzambura ubumana, nambara ubumuntu, ubumuntu bupfe, ntanga imibereho y'ubumana kuri wa muntu wanyizeye. Ndacyashaka kuvuga ku gakiza. Agakiza, Imana yibwirije kuduha agakiza kubw'urukundo rwinshi, kubw'urukundo rwinshi Imana idufitiye. Urukundo rw'Imana ni igitangaza. Ntabwo rukunda umuntu rushingiye kuri se umubyara, ntirukunda umuntu rushingiye kuri taille, ntabwo rushingira kuri face, ntirushingira ku 10% n'amaturo. Uru rukundo ntirushingira ku bwitange muri korari, ntabwo rushingira ku ntambwe n'ibyo Aniseti yasize i Kigali. Oya, rwo rushingira ko ari urukundo, rwarangiza rukagukunda kuko ari urukundo gusa. Oh, nta muntu rusaba audience yo kugukunda. Imana ntawe isaba uruhushya rwo kugukunda, yo igukunda kuko Imana ari urukundo. Urwo turwita agape, agapeo, urukundo rw'Imana rutagira umupaka. Ntirugira impamvu ku muntu rukunze, ntabwo rugira impamvu kuri we, ahubwo rumukunda kuko rwo ari urukundo. Urukundo rwawe wankunze rurusha imbaraga urupfu, nicyo cyanzanye mu rugo. Nishimiye ubuntu We nagushimira, Nagushimira gute, wowe wankunze, wahinduye imibabaro yanjye ibitwenge? Mbayeho ngo nkure ngushyira hejuru. Umuririmbyi yarageretseho aravuga ngo hari ikindi kinezeza, nuko ari we wampisemo, si kurw'ibikorwa byanjye. Nishimiye ubuntu bwawe. Uru ni urukundo rw'Imana, ni urukundo rw'Imana rutuma Imana ifuhira umuntu wayo. Ni urukundo rw'Imana rutuma Imana igukunda ikakurwarira muru. Kubera ibikomere byinshi Abanyarwanda bagira, ntibazi gukunda, ahubwo bazi guhitamo. Abantu bahitamo impamvu ituma bakunda, ariko bo ntibazi gukunda. Ugasanga arakubwira uyu muntu ndamukunda kuko aseka neza. Birumvikana ko atamukunda, ahubwo akunda inseko. Yahisemo inseko. Ati ndagukunda ufite taille nziza, ni igisobanuro cy'uko atari wowe ukunditse, bakunda taille yawe. Umuntu wese ukunda ufite impamvu umukunda, ni igisobanuro cy'uko nta rukundo ugira, ahubwo wateye igikundiro. Kugira ngo umukunde bituruka kuri we, ntabwo bituruka kuri wowe. Juste nyine niwe ukunditse, ntabwo ari wowe ukunda. Urwo rukundo rwitwa philos. Philos ni urukundo umuntu akunda undi bitewe n'icyo amutezeho. Ni urukundo umuntu akunda akazi. Ubundi nta muntu n'umwe ukunda akazi, bakunda inyungu z'akazi. Bakunda inyungu z'akazi, bakunda umushahara. Urwo rukundo nirwo rwitwa philos. Ikibabaje nirwo abarokore bakundana. Hari igihe njya ngera imbere y'umuntu akambwira ngo vuga Imana neza, ngo ubaye utayivuga ngo sinagukunda, ngo si wowe nkunda, ngo nkunda ikikurimo. Exactly, ko n'ikindimo cyarantoranyije ngo kimbemo, ariko we ntafite impamvu yo kunkunda kuko ntabwo afite. Ni ibikomere bigenda bituma dukunda gutyo, ugasanga umuntu ntashobotse, arakoroniza umukozi we, yarangiza agatetesha abana. Imana iyo ikoze icyo twita icyita rusange, isanga n'umwana wawe utamukunda. Burya umukozi wirukanye yarakurebye, ubona n'umwana we ari kumwirukana, ahubwo nuko ntaho wari kumwohereza. Burya n'umwana uba waramwirukanye, ahubwo nuko ntaho wamwohereza, kuko urukundo rw'Imana rukogurisha kwihanganira uw'abandi nk'uko wihanganira uwawe. Urukundo rw'Imana rukogurisha kurera uw'abandi nk'uko urera uwawe. Rero iyo Imana ibona ako katarimo, irakureba ikabona n'uwawe uramuryarya. Urwo ni philos. Philos ni urukundo abantu bakundana kubera ubutunzi, ugasanga umuntu yirirwa ahagarara hano akatubwira ngo ndi uwo mu muryango wo kwa runaka. Ntashobora kuvuga umukene, aravuga umukire. Arashaka kumenyekanira ku muntu akurikije ibyo yagezeho. Kandi ikintu gitangaje, murebe ukuntu abarokore twihenda, tugira ishimwe ry'abantu bakomeye duhura nabo, ariko abo bakomeye bo nta shimwe bagira ry'uko bahuye natwe. Ugasanga wowe wirirwa uvuga ngo runaka turaziranye, ariko we ntari proud yo kuvuga ko akuzi. Uwo mwanya ntawagira. Iyo ni philos. Mu by'ukuri uko akwikinga nibyo, ni uko afite ibigukurura bigatuma umwirukaho, kuko wowe nawe ntimukundana. Hari n'urundi rukundo rwa gatatu bita eros. Ni urukundo rubyara fanatisme. Amayikipe yose mufana muyafanira muri eros. Eros ni urukundo rutuma umuntu akunda ibiteye isoni. Ugasanga umuntu akunda kwambara imyenda imwambika ubusa. Se ko wambaye aka kantu, se niko nkunda niko, kandi abagakunda. Igitangaje cy'izi nkunda eshatu zose zirwaza umutima, zose zirwaza umutima, ku buryo umuntu agira eros agakunda ekipe, nta murumuna we, nta se, nta nyirarume, nta nyina wabo uyibamo, akayikunda ku buryo itsindwa ntasinzire, akabuza amahoro abari aho. Ni ibintu dukunda biza kutubuza amahoro, kandi tutagiraho uburenganzira bwo guhindura, tutanafite n'ubushobozi bwo guhagarika ibi ntibubihindure. Ni ibyo tubamo. Satani abikoresha kugira ngo ayobye ubwenge bwacu, isi ikabikereya kugira ngo iturangaze, hanyuma Imana ikabirwanya ngo twisange mu rukundo rwayo. Ariko kandi kubera ibikomere no kudasobanukirwa agakiza icyo ari cyo, biratugora kubabarira kubera umubabaro tuba dufite mu mutima. N'umuntu ukundanye n'undi, ariyo mpamvu abarokore kugira ibanga bibagora. Agukunda kuko ashaka kukubwira ibimurimo, noneho navuga araruhuka. Niyo mpamvu tugira amagambo menshi. Umuntu aza ari irijanse, ari indembe iteye ubwoba, agahita gushyiraho ibikomere bikagwa ku bye, ibyawe bigatoneka ibye, nawe akakubwira ibye. Noneho kuko habuze uwakira undi, buri umwe agasohoka anyura ahajya kumuvuga, n'undi akajya kumuvuga, kuko nta n'umwe uri kuresisita igikomere cy'undi. Ibyo bintu biragenda bikadukubita, bikaturwaza, warangiza ngo bagira amagambo. Ntabwo ari bo bahereye ku yawe yagucitse, baba barahereye kuri ya yandi yawe yagucitse ukayavuga. Burya ntibagira rutayivuga kuko bahera ku yo wivuze. Ntayo bagira bakuvuga, bahera ku yo wivuze, niho batangirira bakuvuga. Nyamara tumenya agakiza, tumenya uwo tubwira. Mana yigeze yabwira Dawidi, iramubwira ngo nshakira abagore bazikorera, bahamagare, batoranye, banyegere. Bafite umubabaro, nibyo, ntawurira atababaye. Bafite impamvu ibatera kurira, ariko ntibongere kujya kuririra ahandi. Hari ikigirwamana bita Remoki, bajyaga bakiririra bagata amarira yabo mu muriro. Dawidi aravuga ati: "Ayo marira mwiyapfusha ubusa." Je pense ko ari Zaburi ya 56, niko ntekereza, sinibuka neza umurongo. Aravuga ngo mwiyapfusha ubusa, arababwira ngo amarira yanyu Imana iyabika mu icupa. Amarira y'abantu bafite agakiza Imana iyabika nk'amasengesho yabo. Amarira y'umuntu ukijijwe Imana iyaha agaciro nk'uko iha isengesho ryawe agaciro. Niyo yaba ari umugaragu wo mu rugo iwawe, ntukamurize. Yakijijwe, amarira y'Imana irayakurikirana, amarira y'Imana irayakurikirana. Haleluya! Amarira ye amanura Imana. Imana ikavuga ngo: "Ubitewe n'iki? N'iki kikurishije?" Imana yaravuze ngo bene uwo n'umutunzi urutoki aba akoze mu mbone y'ijisho ry'Uwiteka. Imana ikurikirana amarira ye. Niba ubizi neza, ukaba ubizi neza ko uteye nabi, ntugakoreshe cyangwa ngo ukorane n'umukirisitu. Niba uzi ko uteye nabi, ntukamucumbikire, kuko imiterere yawe mibi nimukoraho Imana izabikuziza. Yabwiye Farawo ngo: "Nari nakuretse." Niko yamubwiye ati: "Nari nakwihoreye, ariko ufata Abisiraheli urarengera." Farawo baramubwira ati: "Uwiteka yavuze ngo tugende." Ngo: "Uwiteka ntawe nzi." Yanga no kumumenya yinangiye. Imana iravuga ngo: "Ndahera ku kunangira kwawe, nanjye nkunangire, kugeza ubwo numenya n'ubundi utazanyemera, ahubwo nkwihesherezeho icyubahiro." Muzasome Bibiliya. Yabwiye Nebukadinezari ngo: "Nayo nabaguhaye ubigishe." Iramubwira ngo: "Ariko warabakubise urarengera." Ngo: "Nzaguhora ko warengereye." Niko yabwiye Nebukadinezari. Iramubwira uti: "Ni njyewe wabizaniye rwose, ndabakuzanira, ariko Nebukadinezari we, Nebo wararengereye." Nibura iyo uvuga ukavuga ko baririmba, wavuga ukavuga ko basenga, ariko uravuga ukanarengera. Iramubwira ati: "Nzaguhora icyo. Icyo nicyo nzaguhora. Mwari muturanye, ubona ntibihagije, ushyiraho no kuroga. Ubona ntibihagije, uzirika umwana. Ubona ntibihagije, wica mariage." Cyangwa uti: "Uko kurengera nzaguhora ibyo." Bene aba bantu nigeze naba mu nzu ahantu narakodeshaga, hanyuma nza kubura ubwishyu ngera mu mezi 4. Nyirinzu arangije arambwira ngo nsohokera mu nzu. Ko nakodeshaga inzu yari irimo ibyumba bibiri na saro, ariko mfitemo icyumba cyanjye, tugahurira muri saro na nyirinzu, ko yari umusaza udafite umugore n'abana. Noneho tugahurira muri saro, uwaba mu cyumba cyo hepfo, nanjye mba mu cyumba cyo haruguru. Noneho abona koko kumwishyura, kandi koko sinamwishyuraga. Nababwiye ngo niba muteye nabi ntimuzabahe n'inzu zanyu, kuko muzabizira, muzabizira. Umusaza akodesha inzu, arambwira ngo mvira, mpakira imyenda njya kuryama mu butayu ahantu bita Isamuduha. Noneho ngeze Isamuduha, mpakubita umunsi umwe, umunsi wa kabiri Imana iraza irambwira ngo: "Haguruka usubire hahandi." Kubera iki? Uwo musaza yarayikodesheje yose, yimukira mu nshyashya yari amaze kuzuza haruguru. Nkimara kuva aho ngaho barayisenya, bayikubita ipiki ya yindi. Umusaza yirirwa azenguruka mu nsengero zari hafi aho, avuga ngo Imana ya mugabo niyo yanteye amakuru, ngo Imana ya mugabo niyo yabiteye. Kandi koko nyuma yaho yagiye mu bukwe. Agiye mu bukwe, umuhanuzi aramubwira ngo: "Bari baragusenyeye mu bukwe." Mu bukwe se ni mu materaniro? Ntabwo mu bukwe ari mu materaniro, ariko kuko Imana ifite impamvu yo kuvuga, iravuga ngo bari bagusenyeye kuko wari wamenyesheje umuntu w'Imana, ngo ariko Imana irabyemeye, noneho ugenda wubake kuko nawe atuje. Ubwo se mwagize ngo azize iki? Azize kubaka bitemewe? Nebukadinezari agifite igihugu cye ntacyo byari bitwaye, ariko ahamagara Abayuda arababwira ngo nimuze, arabakoroniza. Ba Daniyeli bakigerayo abakoresha uburetwa, bubaka Babuloni. Arahagarara arayireba. Babuloni wari umurwa mukuru wubatse uteye ubwoba. Turabivuga bikumvwa mu mateka ko Nebukadineza ntiyanyaze Abisiraheli gusa, yanyaze n'abana bo mu Buhinde, atwaramo n'abakobwa b'Abahinde. Noneho umwana yari yaranyaze ibwami Buhinde ari umukobwa, amugira umugore. Noneho uyu mugore wa Nebukadineza ashaka gucika Nebukadineza, aramubwira ngo: "Nkumbuye iwacu." Nebukadineza aramubwira ngo umuntu wese ukumbuye iwanyu ndamutuma ingabo zanjye zimuzane aza gusuhuza. Umugore aramubwira ngo nta muntu n'umwe nkumbuye, ahubwo nkumbuye imisozi y'iwacu, kuko yumvaga atari bwimure imisozi. Nebukadineza akora agashya, arema imisozi yo mu Buhinde, ayirema muri Babuloni. Aramubwira ngo ngiyo irasa n'iy'iwanyu. Arahagarara nawe abonye icyo gitangaza, aravuga ngo dore Babuloni nubatse n'ukuboko kwanjye. Imana ibyumvishe ibabazwa n'amajoro Abisiraheli baraye, ibabazwa n'uburetwa bakoze, igira irya. Ntabwo yamuhamagaye, ntibanavuganye, yagize itya ikura urutoki bwami irwohereza muri Nyungwe, igira irya, igira itya isunika muri Gishwati, igira itya tu. Nebukadineza arava ibwami adasezeye, ntiyabwira ibisonga, ntiyabwira umugore ngo ndaje. Aramanuka ageze mu ishyamba ry'urubingo, kubita urwiri rya terebusakumu na sitari, yararundanya, kubita ibihehe n'ibifuraninda, shyiraho ibintu nk'ibyo, arakanda, arakubita, ararya. Ibwami ntibamenya ko hari umuntu babuze, ntibigera bamenya ko hari umwami udahari. Namwe nimutekereze Imana iziba icyuho cy'igihugu kitagira umwami, bakamara imyaka 7 batazi ko umwami yagiye. Ibyo biraterwa n'iki? Ni abantu b'Imana bari muri icyo gihugu bari kubaho nabi. Imana iravuga ngo kugira ngo ubimenye ko ndi Imana yabo, genda uburishije. Nebukadinezari inzara zirashokonkora, imisatsi ihinduka dread, yibambuye ku munsi w'umwaka wa 7, umunsi wa nyuma, ahita abona yaratamiye uruteje. Arebye intoki, arebye ibisatsi, aravuga ati ariko uzi ko ndi umwami, uyu mugabo yigirira icyizere, ariko muzi ko ari njye ntasubira ibwami gutyo, niba nareba umuntu ntwarayo. Mbabarira nawe umbwire, uri umurinzi w'ibwami ukabona umwami wari uzi, ukajya kubona ukabona n'ibidiride. Nimurebe umusatsi wo mu ishyamba imyaka 7, nimurebe inzara imyaka 7, murebe imyenda yagiye yambaye imyaka 7, murebe amenyo y'umuntu warishije imyaka 7, murebe amaso y'umuntu wabagayo, noneho mumbwire amaboko n'amaguru bisa bite. Aracomoka aravuga ati burya ndi umwami wayo. Kandi agaruka ibwami bakimufitiye icyizere, icyizere cy'Imana yarakirinze. Iyi Mana irahambaye. Hari umugabo umwe wigeze yasoma disikuru ahagaze i Yerusalemu, abaturage bamwumvise baravuga ati noneho ntabwo ari Herode. Ariko Hero uzi ko uvuze nk'Uwiteka, uti twebwe twarayumvishe tuzi n'amateka y'uburyo ivuga, ni ukuri uvuze nk'Imana. Herode akubise igitwenge, marayika yakubise urushyi rumwe ahinduka inyo. Niwe muntu utagira igituro muri Isiraheli, yari umwami. Niwe mwami utagira igituro. Inyo ze za Herode muzi ngo baziyoye bazijyana he? Mu nyanja, nayo yumunye inyanja ipfuye. Uru runyose warurekera umusozi rugahinduka ikindi kintu, warugumisha hose. Bayoye bajyana mu nyanja, bibagirwa ko umwami yari umutware. Abantu bose bari aho. Hari uburyo nkunda Imana ijya igabanya icyubahiro cy'abantu bibwira ko bagifite, bagakonja ureba bakamanuka. Nawe mbwira, umwami Herode ahindutse inyo, ubwo igisonga cyabigenza gite? Ubwo cyahinduka iki? Reba imbere y'icyo kirundo uri igisonga. Imbere y'imbaga y'abantu umbwire wabigenza gute? Ari wowe waremusi muri iki kiganiro, ari wowe wari umuhuza, wabigenza gute? Wavuga ati Imana yihaye ijambo, wabwira abantu ngo dushoje igitaramo. Iyi Mana irihariye, izo mbaraga zayo ntiyazikoresha mu bundi buryo bwo guhora inzigo. Iravuga ngo ndakoresha inama. Umva icyitwa agakiza. Iravuga ngo ndakoresha inama. Iravuga ngo mu ijuru hari uwakwitanga ko mfite igitabo cy'imibabaro nzasohoza ku muntu uzitanga. Iki nkundira Imana yarabanje isoma imibabaro. Umuntu uzitanga azahura nayo. Yewe data we, abantu bareba imibabaro y'igorigota, mwebwe muzi ngo yari yambaye ngo akabindo, nta kari kariho, bwari ubusa gusa. Bareba inkoni, mwe muzi ngo yarakubiswe ngo ni inkoni nyankoni. Reka da, inkoni ziroroshye, ni utuntu bita iga, ni utwuma bakata tukamera nka garafeze, ku buryo agukubita yakurura umubiri akawuzana, agakurura inyama. Bareba iyo mibabaro bazahura nayo, bareba uyu musore uzapfa adashatse, babyigaho, bareba igikombe cy'Uwiteka azanywa. Igikombe Yesu yavugiye i Getsemani ntabwo ari ikimunywesha amazi, ni igikombe eschatology icyita urwabya rw'umujinya w'Imana, kuko Abisiraheli bamaze imyaka 400 nta gitambo kizima batanga, n'abari gutamba inka bagatamba ingurube kandi ari ibizira. None babikoreraga iki? Ngo kugira ngo bahime Imana banayitera umujinya, ku buryo umujinya w'Imana mu gihugu cya Isiraheli yawutuye Hoseya, iramubwira ngo: "Hoseya we, ndabanga ariko nkongera nkigarura nkabagirira imbabazi." Rangije aramubwira ati: "Reka ngufate nkugire ishusho nk'uko itorero rimeze." Iramubwira ngo: "Nturi umusore?" "Ndi umusore." "Jya gushaka umugore." Hoseya ajyayo, abonye abakobwa beza, Imana iramubwira ngo: "Si uwo nakugeneye, uzane maraya yabyaye kandi irara itega ku muhanda." Hoseya azana maraya itega ku muhanda, maraya ikibyara umwana agize ibyumweru 2, si kukirira ubwo abataye uruhinja asubira gutega. Hoseya arifumbura, umuryango wa Isiraheli uraterana, uravuga uti: "Ariko uyu mugore wazanye bite?" Hoseya yigira inama kubw'umwuka w'Imana, ajya gucyura. Babyaranye umwana wa kabiri, amuta afite amezi 3, asubira ku muhanda. Bose Abisiraheli bajya inama, aravuga uti: "Iyi maraya nimuyice mu muryango w'Abisiraheli." Bakoze inama, Imana iramanuka ivugana nabo, iravuga ngo: "Uko mureba iyo maraya niko nanjye mbabona." Uti: "Mwihanganire iyo maraya mbihanganire, cyangwa muyisende nanjye mbirukane?" Bafata umwanzuro aho batoya da, ahubwo maraya ifite igikundiro, batonesha uyu mugore ari maraya. Imana iravuga ngo: "Uko mumurundarunda mumukuyakuya niko nzajya mbagira mwasambanye." Ubu hari umuntu uzi ngo yarasambanye, abahanuzi ntibabibona. Reka da, iragukuyakuya ariko irakuzi. Genda igira iki ikakwegereza, uti: "Amagambo yawe ndayazi, udukobwa ukurura ndatuzi, uburyo udushyiraho igitugu ndatuzi." Ikajya ikurundarunda ikurura izana hano, ikakubwira uti: "Nzajya nkugirira ibanga kuko niko itorero ryanjye riri, hari abanyamabanga banjye bandi, ibigeso byawe ndabizi, ariko ba wicaye mu rusengero sinzagukoza isoni." Wowe waza ukajya ugira ngo abahanuzi barahumye. Hoya, Imana yakinzeho, iri kugukuyakuya nk'urundarunda maraya, ikajya yiyegereza irye, uti: "Nacyo gishobora kuba cyazahinduka kigakizwa, nikibe kije hano kikaza hano." Imana iyo ijya gukubita umuntu, ijya gukubita umuntu wayo, ntabwo imukubita imuta ku karubanda, ikubita yinjiza imbere, iki kimihura ikacyinjiza kwino hano, ikubita yinjiza imbere, ikajya ikwereka ko ariko nkawe uri mu biki, igahita ikubita botike ikagenda, ariko ukuguruka kugumana, igakubita diporome ariko igahita igukuruta ugiye mu kazi, kajya ikubita, kajya kubona ukabonera kubise uruganda rukagenda, ikakuti mu rusengero vuba, uruganda rwagiye, igukubita ikwiyegereza ariko iba yakudishye, ikagukubita hanze ntibabimenye, ariko iwawe bakamenya ko umukora bya bindi umuca inyuma. Noneho wagerayo aho bari kwishimira ukaharirira, ikabiguteye iyo nkonji ariko ikakugarura. Wowe wirindiriza icyo ugira ngo nuko bizaho. Hoya, ikubita imbere yayo uyibwire ngo: "Nabaye ikibwa cyawe, ongera unyurure umbabarire." Izo mbabazi Imana irazigira, wibirera gutyo, kuko iyo ubireze gutyo ubigikenya. Uwo mujinya rero Imana yari gutura bo yanze kuwusohoza ku bawukwiriye, ikajya ihindukira igacira mu rwabya abandi bakita igikombe cy'inzigo cyangwa cy'inzika, akavuga uti: "Uyu mujinya nzawubirindurira rimwe muwasukeho wabaye umuriro waka amazuku." Igacira mu rwabya iyo mibabaro yose y'ibyo bihano byose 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 byose, irabifata ibirundamo. Irangije aravuga ati: "Rero umuntu uzajya gucungura azabumbura iki gitabo, iyi mibabaro yose imujyeho." Abakuru bo mu ijuru babyumvije aravuga ati: "Reka reka reka da." Ibizima bibyumvije utaha data. Tuzaguma tukuramya tuvuga ngo urera, ariko ibyo umwana w'umuntu ucungura ejo agasubirayo ntabyo twavamo. Izo mbabazi ntazo dufite, ariko urera Mana, urera. Abakerubi bareba Uwiteka baravuga ngo tuzakomeza kubana nawe muri ubu bwami, ariko iriya epfo ntaho tuzajya. Kuki batamanuka? Umunsi Satani atabwa mu isi nibo bivugiye ngo wasiwe ugushije ishyano. None iri shyano ryagwiririye isi, barashaka ngo risohore ku wiyemeje kujya gucungura. Ibizimuti ni ukuri kw'Imana, ntaho tujya. Abakuruti ni ukuri kwihoraho. Abakerubi Uwiteka we, ntabwo twajyayo. Shakira mu isi, hariyo abantu bafitanye imiryango. Imana ireba mu isi mwebwe mutarimo, yarebye mu miryango 12. Mu miryango 12 bareba uburyo agatama n'agahene bakanigira ku gicaniro, natwe bakadukora biriya noneho tumanitse. Ntabwo uti Uwite nta n'umwe ujyayo. Imana iramanuka igikuzimu. Ikuzimu si mu badayimoni, ni mu cyumba cyitwa Shewoli, cyari gifungiraniyemo abera bapfuye. Igeze Shewoli iravuga ngo ko mwapfuye, ireba abera, ireba ba Yesayi, ireba abera bari bariyo bagiye ari abaziranenge. Iravuga ngo muri mwebwe hari uwasubira iriya ruguru akajya gucungura umuntu? Abariyo baravuga ati dukurikije urwo twapfuye, dukurikije umuntu twabanye nawe, umuntu turamuzi, sinakitangira umuntu. Niba ari Pawulo wabyanditse, yaravuze ngo biragoye gupfira umukiranutsi, ngo kanswe umunyabyaha. Namwe nimwumva agakiza, umva agakiza, mpera umuntu ikiganza muri kumwe, mubwire ngo Imana igukunda nawe ubwawe, nawe mu by'ukuri murakoze. Nawe rekeraho ntubimubwire, nawe uburyo uteye, umuntu akubwira nabi ukavuga, umuntu akubwira nabi nawe ukamukurikira, bagutunga agatoki ukaza ukirukanka, nawe ubona ngo igukunde. Agakiza ni igitangaza. Imana igukunde nawe wiyemera. Imana igira urukundo, ikunda n'umunyamagambo. Ntabwo tuwo nawe n'uwanjye ndamucungura. Turi ku ijambo rivuga iki? Agakiza. Ntabwo tuwo nawe ndamucungura. Ireba umwana w'umuntu, Bibiliya iravuga ngo yicara kuri ya ntebe. Uwicaye kuri ya ntebe arahaguruka abumbura igitabo, aravuga ati imibabaro yose ndayemera. Muririmbyi yaravuze ngo mu ijuru babibonye ngo bikubita hasi batangazwa n'ubwo bwitange. Iyo hagira undi ucungurira Imana yari kuba yirushije imbabazi, ariko habuze n'umwe warusha Imana imbabazi. Imana irihagurukira, yambura ubumana isigaho, fata icyubahiro, iravuga ngo ndabizi ko basuzugura, reka ngende mu ishusho y'uko basuzugura. Igikuraho iterekaho. Abantu barasuzugura, abantu barasuzugura. Nigeze najya kubwiriza ahantu, ntabwo mpavuga, turi kuri social media, njyayo umuntu aza kumfata muri gare atwaye ikimoto gishaje sinanakigura, arandeba arambwira ngo ni wowe Aniseti. Niba yarumvaga Aniseti akumva ni ikigabo kinini, uti ni wowe Aniseti? Nti ni njyewe. Ngo iyo mbimenya wari kwizana. Abantu barasuzugura. Ngeze najya kwigisha mu Ruhengeri, umuntu twari twicaranye ari we wantumiye, akajya mbyiga agasunika, twari twicaye ku ntebe yarambure, najya kugwa nkamwana ariko nyakubahwa yarabura gato ngo akegera ku ruhande. Bibaye nk'inshuro ya gatatu ndamubwira se wantumiriraga icyo udafite intebe unyicazaho? Iyo umenya ko nta ntebe ufite yanjye, iyo umbwira nkaza nyizanye. Arambwira ngo ihangane, ngo rega ngo twese turi bato, ngo nta biro ufite, ngo ndi kwibagirwa kuri hano. Urumva agasuzuguro. Ndi kwibagirwa kuri hano. Ndabwiriza mbwirije ati utisha ngo uko nakubonaga sikuri ni mama shenge, reka da. Yo, abantu barasuzugura. Imana irangije iravuga ngo ntabwo umanura y'icyubahiro, ninjyana icyubahiro cyanjye kirabica, kuko baremwe muri formule yo gusuzugura. Icyubahiro kirabamara kuko bari mu mwijima. Nimanura amara, iravuga ngo reka manuke ndi umubiri, kuko ari abantu b'umubiri. Imanuka ari umwuka mu nda ya Mariya, Mariya abyara umubiri. Yesu arakura, akurira mu bantu. Tugeze aho dusoza, akurira mu bantu. Oh, arakura, akurira mu bantu, yahuye n'ingorane. Mwebwe musoma Bibiliya mukamubona yavutse, ku munsi wa munani bagiye no kumukebesha, siho mwibuka? No ku mwaka wa 12 yicaye mu rusengero i Yerusalemu. Kuva ku mwaka wa 12 mwongera kumubona ageze imyaka 30, yagarutse mu ivugabutumwa. Ntabwo muzi ubuzima yagezemo, ko Yosefu yapfuye Yesu amaze imyaka 18 avutse, atangira kubaza, atunga urugo. Ayo makuba yose n'intambara zose arazizi, kugeza ubwo Abafarisayo bamuhinda, baramwirukana. Ibitangaza Yesu yakoraga akabikora, akabwira umuntu ngo ubiceceke, ntugire uwo ubibwira, kugira ngo batabyumva bakamubuza gukora ibindi. Ceceka, ntuze kugira uwo ubibwira. Kugeza ubwo bamusuzuguye, n'umurwayi wo ku kidendezi asuzugura Yesu. Yesu araza aramubwira ati: "Urashaka gukira?" "Simfite unjugunyamo." Kandi ntiyahumura amaso ngo amurebe. Kubera iki? Yesaya yarabivuze, aravuga ngo bazamufata nk'uwacumiswe n'Imana, akavumwa nayo, ngo ntituzamuha amaso kandi ari twe yaje ashaka. Ngo yari umunyamibabaro wamenyereye intimba. Murambwira ngo iyi mibabaro yarayizi se? Yari yarababajwe n'iyaheze, yishyizeho iyacu. Nukuri intimba zacu nizo yishyizeho, wa mwenda warahera niwo ko watawutsemo, njyewe nawe twarababariwe, njyewe nawe twarababariwe. Yishyizeho ibyaha byacu arabyikorera, afata iby'Abasinga n'Abanyiginya, afata iby'Abatsobe n'Abahinda, afata iby'Abakono n'Abega, afata iby'Abatero n'Abagogwe, byose abyishyiraho. Iby'Abatwa, Abahutu n'Abatutsi arabyikorera. Ntabwo uti ni mu bwoko bumwe, kuko imiba yanyu nayikoreye. Ariko uyu munsi hari abantu batakibyemera, arayifata yose arayikorera. Ntabwo uti Abanyamurenge ni muba abakirisitu, Abanyamutara muba abakirisitu, bantu b'i Kayonza muba abakirisitu. Ibintu by'ubuhutu n'ubututsi n'ubutwa nimwe mubyigerekeraho, ariko siko mwari muri. Mbwirira umuntu muri kumwe ngo uko ni ukugenda uko utari. Niyo utabyumva ariko byavuzwe, niyo utabyumva ariko biravuzwe, uko ni ukugenda uko utari. Mu Rwanda rwo hambere ahangaha ejo bundi abantu bajyaga gushaka ntuze nyirasenge wa ntuza, akamwe tuzamuzane tubanze turebe, akagira umugisha agasanga izuru rirahura ariko imitima ntihure. Uti nibyo sha, uti ni uwacu. Nta gasozi katagira agasharu. Ibyo mwiregaho mwigira mute ngo inka ubu se ubu hari zingahe? Ubu mufite zingahe ra? Ubu musigaye mukamahe? Ni ku nka, ni kuri dayari. Abantu barishongoye barizamura, ntabwo ari iby'agakiza kaje gushaka, reka da. Ntabwo ari ibyo, ni ukuri ntabwo ari ibyo, reka da. Hari umuntu wigeze ambona, twari duhuriye ahantu, arangije arambwira ngo ndishimye. Nawe se unejejwe n'iki? Arambwira ngo ni ukuri uwacu. Ntikomera rero, ntiwanyu hehe? Ndamwana iwabo w'umuntu ntabwo ari aho yirirwa, waba w'umuntu naho ataha. Ndamwana twe turi abagenzi, turi gutaha. Ntabwo mubizi ko turi abagenzi turi gutaha? Wabona ugeze imbere y'umuryango, ushobora kugera hariya hirya rigahita rikinguka ukagenda. Umuririmbyi yavuze ngo iki se? Yavuze ngo mu magare 1000 harimo n'iryo. Hari ukunyura munsi y'ipine ry'imodoka ugahita ugenda, iryo gare ririmo. Hari igare rya moto boxer rihita ikubita fixe hariya ugahita ugwa muri borudire, tugatoramo umubiri tujyana hakurya iriya. Mu magare 1000. Munyemerere tuze gusenga. Yesu aravuga ngo ngomba kujya i Gorigota, umusozi w'ibigeragezo, w'umubabaro, umusozi w'urupfu. Ari mu gashyamba i Getsemana, akurura Gorigota, agiye kwambarira ikamba ry'amahwa, akurura ku Gorigota, agiye gutererwaho icumu, akurura Gorigota, agiye gutererwaho imisumari, akurura Gorigota, agiye kumanikwaho yambaye ubusa, akurura Gorigota, arayikururira mwegera. Bibiliya irambwira ngo abiri ibyuya bivanze n'amaraso, aravuga ngo niba bishoboka iki gikombe cy'uyu mubabaro w'inyabihanga ukindenze. Harebye abona abantu b'ikarambi ntibazakinywera Yesu atakinyweye. Inyota yica akoza n'imitima, abayanyoye bose bararuhutse, yarabokeje abahindura ibyaremwe bishya pe. Haleluya! Muririmbyi yaravuze ngo mu rubavu rwa Yesu havuyemo amazi n'amaraso, havuyemo uruzi runyoza ibyaha byanjye. Twebwe turi proud yo kuvuga ngo havuyemo uruzi, twibagirwa ko uruzi ruturutse mu muntu uri gupfa kugira ngo tubeho. Ndashoje. Iyo niyo nzira agakiza kanyuzemo, ariko umusaraba mujura aramubwira ngo ngaho ikize natwe udukize. Araceceka, ntafite gahunda yo kumusubiza. Bibiliya iravuga ngo nta jwi na busa rizava mu kanwa ke, n'urubingo rusadutse ntazaruhungabanya, n'umwotsi ucumba ntazawuzimya. Aratuza, baramushinyagurira kubera twebwe. Iyo niyo mpamvu yonyine idutera kwihangana ku bwa Kristo, kuko nawe yihanganye ku bwacu. Barangije baramwica, bamanura mu gituro. Mariya Magadalena umunsi wa gatatu ushize aravuga ngo ubu umwami wanjye yaraboze. Ntibari bizeye kuzuka kwe, baravuga ngo ubu yaraboze, kugira ngo njyeyo nze kuvugira ku gituro cya Yesu mwibuke, nuko nikorera ibihumura neza. Iyo atizera ko Yesu yaboze ntiyari kujyana ibihumura. Ubundi biriya bihumura byari ibyo kugira ngo bibe bituma asiporota umunuko uri guturuka mu mva. Aravuga ati reka mbijyane, ubaranuka. Ubu yaranutse. Ageze yasanga igitare cyakuweho, akubita ibihumura hasi, yegera ku ruhande. Arangije yitegerejemo abona imyenda, ariruka ajya kubwira Yohana na Petero uti bamujyanye, ntituzi aho bamushyize. Yohana na Petero baza biruka, barebye mu gituro babona imyenda. Yohana ntiyinjiramo, aravuga ati sinjyayo, ntabwo njya mu gituro cya Yesu. Hari abantu bagarukiye hafi, ntabwo njya ibyo gupfana na Kristo ntabyo nshaka, ndamuzi Gorigota yarapfuye nibyo, ariko ibyo gupfana na Kristo ngo nice kamere akanyota nkarekeraho, arabatereka mumva ntaho najya. Yohana ahagarara hafi, Petero aje yibuka ukuntu yamugambaniye, yarangije aravuga ati reka njye kureba amashira kinyoma. Yinjiramo aravuga uti ubwo Yohana ahagaze ku muryango w'imva nta muntu wankingiranamo, araba ndebera. Arinjira, agezemo abona imyenda itakirimo, arasohoka. Asohoka izuba rirashe. Mariya Magadalena ahageze abona Yohana ntacyo bimubwiye, na Petero ibyo kujya gushaka umurambo ntibimureba, basubirayo bajya iwabo. Petero ahita asubizamo ikabutura n'ikanzu, asubira kuroba. Ndacomekamo ikabutura n'ikanzu, asubira ku mazi. Mariya Magadalena arahaguma. Ngo yitegereje hamwe hari umwenda ku maguru, ngo habona umugabo ko atanyuzeho yinjira aciye. Arebye hari umwenda ku mutwe ahabona undi, ngo abona abamarayika babiri. Yihanagura amarira. Ahanaguye baravuga ati mugore urarizwa n'iki? Aravuga ati umwami wanjye bamujyanye. Akivuga atyo inyuma ye Yesu aba arahahagaze. Aramubwira ngo: "Mugore, urarizwa n'iki?" Mariya arahindukira, ntiyamureba nk'umugore w'icyubahiro. Arahindukira, yubika umutwe, aramubwira ngo: "Mutware, niba ari we wamukuye hano, niba ari we wamukuye hano, mumpe nanjye njye kumushyingura." Yesu abonye Mariya amaramaje agakiza. Haleluya, haleluya! Oh, abonye amaramaje aravuga ngo: "Sinagutera agahinda." Aravuga ngo: "Ndakuzi neza." Aramuhamagara ngo: "Mariya we, Mariya!" Abonye amaramaje aravuga ati: "Nintaguhamagara uragumurire." Aravuga ati: "Fred we." Mariya aravuga ngo: "Iryo jwi ni iry'Umucunguzi." Aravuga ngo: "Ni Umwami wanjye." Aritaba, aravuga ngo: "Rabuni we!" Bisobanuye ngo databuja. Agiye kumuhobera, Yesu aravuga ngo: "Buretse, banza ugende ubwire bene so bandi. Oh, banza ujye ni Karambi, banza ujye mu Mutara, banza ugende ubwire bene so bandi ko ntakiri mu mva. Genda ubwire n'abagiye kuroba, ubabwire ngo sinkiri mu mva." Kuko abwira Mariya Magadarena yaramubwiye ngo: "Ubwire na Petero." Yakongeyeho: "Ubwire na Petero, umubwire ngo ntabwo nkiri mu mva, navuyeyo, ndi muzima." Yesu ntiyaheze mu mva, Yesu ntiyaheze mu mva, niwe gakiza kacu. Mwegereje urudusenga, ntabwo yaheze mu mva. Rero umuntu ikiganza muri kumubwira ngo ni muzima, ntacyo bitwaye. Ongera umubwire ngo: "Yesu ni muzima, Yesu yarazutse, Yesu yanesheje urupfu, Yesu yaratsinze." Agakiza twahawe, agakiza twahawe. Ndahamya neza ko tutibeshe, kugukurikira ni byiza, ntacyo bidutwaye kugukorera. Ibendera ryawe rizahora rizamuwe kuri twebwe. Dusezeranye nawe isezerano ko tutazakureka, Yesu we. Reka turarike umushumba wacu adufashe gusenga, reka tumurarike adufashe gusenga. Imana ibaha umugisha. Mana nziza, Data twese, Murengezi wacu, kano kanya tumaze gusobanukirwa ijambo ryawe Mwami. Dusobanukiye ko Nyagasani watwitangiye ku musaraba, wabambwe tukabamburwa, maze tukaronkera amahoro muri wowe Mwami. Ndakwingiza Nyagasani Mwami Yesu Kristo, kuri no mugoroba Mwami Imana, ubwoko bwawe bari aha ngaha, ndakwinginze Databuja, ubagirire neza, ubagure Mwami, ubafungure amarembo.